Ushobora kumbwira ahantu, ushobora kumbwira ahantu ibiryo wabishyize? Nyine reka makubwire, reka. Ubugari bwose waba uri bubushyira he? Urabona ubugari wansigiye wowe? Ubugari Wabonye ubugari waraye uri ukuntu bwanganaga? Ni sarukondo waburiye. Ukondo se yaburiye abushyira he? Reka nze nkwereke sha. Ye baba we, kagashenzi kagiye he? Nyende, nyende, nyende! Ubugari we! Nyende! Abona ngo ubugari bwose arawurya akawumara. Ngenda nta gisosi sose yanjye muri neza kananyiri, ariko umva ko bavuga ngo iki, araramuka agarutse arambona, byanga byakunze aragaruka. Mani mfashe ntaze kuzana na se gusa cyangwa nyine basanga ari njyewe uri ku rugo njyenyine, nta n'ibindi biryo mutekereje ikomeza. Noneho nta bindi biryo ndibuze guteka, naho ntanabiteka ndibuze kubirya njyenyine. Uri kwivugisha biteze? Inyenda. Wabaye iki? Nyenda yaragiye hariya hanze. Tesheje, karibu. Ntabwo ari iyanjye, ni nyenda usanze ndimo mpamagara nyenda. Nyenda agiye hariya hanze, chéri yaraje, yari arimo arya. Yari arimo arya nyine, yari arimo arya, arangije ajya hanze, yari agiye kuyandurura. Urumva uri kuvugisha? Ntacyo. Wari umeze ute se? Ngaho. Chéri, ko wambaye neza noneho? Reka, ni ibisanzwe. Chéri, ahubwo se nyenda ntabwo muhuye? Wapi, ka kana kanyu. Ka kana kacu. Sha, ntako mbonye. Ntakubonye? Wapi. Buriya araje akureho isahani. Wari uje se? Nari nje kugusura sha, nari ngukumbuye maze. Tujye mu nzu nyine. Tugenda. Ese ubundi wanjye ngo usanzwe unyakirira hanze? Tugende n'ubundi, nari ngukumbuye chéri. Kimbere nyine. None se reka uba wicaye ndaje. Iki? Uba wicaye ndaje. None byaba bitazashira? Ntakunze. Sinibiki. Wino. Ariko noneho nsigaye mbona nazi sikindi pe. Ariko se ko wadafunze wakwinjiye? Genda umuzamu. Senye, ni wowe? Jesu nzuzanye, njye ntabwo nzi ko ubu se ntabwo njya ngira njya nicaye mu gikari cyangwa ndi mu nzu, nkajya kumva nkumva biravuze ngo mwa. Ibikiza. Ndabona akamana yamusuzanyije ngo mwa. Mbese wagira ngo usubize gute? Va njye bitewe n'amakuru mfite, nta nubwo njye yansusanyije ugomba kuyinsuhuza. Reka reka. Kamanayo ubundi uhora muzi, Kamanayo mukuru wanjye. Kagira inkuru rero, ahubwo ndagusuhuza neza nta kibazo ko wanzu yawe. None Kamana bimeze gute? Kamanayo njye n'ubundi iyo uje kumusura murabanza mukajya mu nzu, nanjye ayo makuru ndayaguhera mu nzu. Aha, ariko nashaka ngiye mpereza amakuru, turajya mu nzu nta kibazo. Simbikwijeje. Njyewe njyewe mu gihe cy'akakinisho njye cy'amakuru yanjye njye avuye kuri gaze ashyushye, njye anywa na esanse byibura atanywa n'amazi, njye ntabwo nayakubwira, njye nta n'ikintu naba. None ikibazo ni fanta? N'ikirenze fanta ndakigura. Kamanayo bimeze gute? Ukundana na Kamanayo? Njye ngenda wari wabona, njye wari waza kunsura, njye ugasanga nicaye n'isahane y'ibiryo. Njye wari wabona njye mbyuka njye ndwara. Nase nye, aho uri njye ndahazi, ni ngombwa ngo nze gukontorora ahantu uri. None nta muntu wasanze afite isahane y'ibiryo. Ejo bundi nje gusura Kamanayo. Arimo arihamagarisha nyenda, uzi ibintu yarankoreye? Umuntu w'umugabo abyuka arwanira ubugari. Wa mungani, kuki nasanze afite isahani ari kwitonganya? Yii, none se sibyo ngiye mba nkubwira? Erega uriya ndamuzi, njye ni Kankwereke. mukuru wanjye. Kankwereke ntabwo tugiye kujya dukora. Tugiye kugura ka telefone. Spark se cyangwa G1? Telefone iyo ari yo yose kuko ayihamagara. Urayemera cyangwa ntabwo wemera? Ndayemera. Ujye ucungira akamaro umuntu wese bavugana, umbwire ufite umuhamagara. Noneho na bya bintu byose byo gutesha umutwe ntabwo azabyongera, nzahita mumusoma. Uretse kwa kundi musuhuzanya. Nawe nzajya mbigusuhuza, ubundi nzajya mbikubwira neza, nzajya gusuhuza, hari ikibazo? Ubwo nyine nawe kwa kundi musuhuzanya, ntase ngiye simba ndeba ubwo urahera none ngiye kubera yuko ngiye nanabimenyereye cyumbe n'urugero. Umva nyine nkubwire, ikibazo ni iki? Ariko tugende nkugure ya fanta yawe kwanza, hari n'ibirenze se? Si ubundi wazagupasa muri muna wanjye ko mufite wo muri mu kigero kimwe, ya sibona ndakuza kukurusha ukaba nyamara. Kose wowe ninde wambwira barumuna bawe? Niba nawe nashimye ukurikije ibitekerezo njye maze kugwa, urabona njye navamo n'umugabo urenze kamanayo. Ngiye reba ibitekerezo mba nkuhaye, uzi ko ngiye n'igitekerezo buriya Rudahigwa atigeze agira kandi yari umwami, uzi ko ngiye ntakigira, ngiye nkende ngewe. Ushaka ko ngusuhuza ese kugize isoni? None se ku ya mbere nari nibyo bivuga ngo mwa. None se reka buriya kuba tunagize ngo none se sinanakoma no mu mashyi bikaba mwa bigahita bihura. Amashyi none se wayambiriye umuntu wakoma mu mashyi gute? Oya, banzira gukora indi mboga, urabona wanyambira ukabona ukuntu ukoma amashyi. Ntacyo ndakakubwira. Cyari. Akowe kwihutisha sinicara ngaho tugize akamaro nawe mpaka ngeze aho ngaho aragenda kugira ngo nawe sibyo. Reka kamana yagiye gukura ibijumba mu gishanga. Iki? Uvuze ngo iki? Yagiye gukura ibijumba mu gishanga. Kamanayo ajye mu gishanga gukura ibijumba? Wowe ndarumvise gusa. Kamanayo gukura ibijumba mu gishanga? Gusa ikitumva ni iki? Urimo urasubishamo cyane kandi njye sindi solideke. Niba nkubwiye ikintu ukimenya ko nyine kamara yagiye gukura ibijumba, ikimenyimenyi genda mu gishanga urebe ko utamusanga. None se ntari ntanyibwirire ibindi bintu bizima. Si ibindi bintu bizima, ngiye mu gihe utaruza ngiye ibyo twavuganye, genda nigendeye kuko ni byiza. Ntabwo ubyoza sha. Urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Uri kuvuga ngo iki? Urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Ibiki se noza? Maze kwigira isonge hano wowe. Oya. Maze kwigira isonge, hagarara hariya, icara hariya. Maze kwigira isonge hano. Oya. Urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Noneho nyine numva ko nigenje kiranyica. Oya, urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Si ibi byose ni ngenda bikomeye cyangwa ni umupagasi? Se ndacaye ndi cyaha kinzi. Oya, urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? Si ngubu ni ubugari nibwo uba wansigiye, si ngubu ubugari uba wansigiye. Ni saruko kondo byuka birya. Urabeshya, uyu munsi n'imyenda uri buze kuyimesa sha, kabeshywa ari njyewe twirirwanye hano. Ndavuze ngo ibi byo mu minota itarenze ingahe mbone byogeze wa mushenzi we. Maze kwigira isonge hano. Cyawe babisigiye. Maze kwigira isonge, urabyoza cyangwa ntabwo ubyoza? None se babisigiye. Urabeshya, n'imyenda urayimesa uyu munsi, urumva? Mbwira mama. Ariko ko mba mvuga nkabona wigira isonge, abasore kwigira ibiki, barakwegera ibikira, urabona umuntu arakubwira ukinanura wowe. Aho ubundi iki ngiki buno tuzagishobora ubundi? Urabeshya, urabyoza, reka byuka aho ngaho se, byuka aho ngaho ureke ibyo kuza kwigira wa gicucu. Turera mvuze ngo iki? Reka nze n'ubu ngubu utarabyuka. Karaye, karaye. Ibyo se ni ubwa mbere ubikoze? Iki cyana we nyende, nyende kumanyuka, nyende. Iki cyana cyaba gipfuye none nazibandwa nzerekeza he nko kabyara. Nyende, nyende. Mana yanjye, ndabigira umwuka byara. Iki cyana cya mukecuru none nasobanura ngo iki kandi twirirwanye twenyine. Nyende, nyende. Hasha bako nigenje kama naye none nawe ibi birankora wumva ko bavuga ngo iki cyana ubundi nakibaza. Rwangaye nkawe. Kamana. Oh. Ibi ni ibiki mbona hano? Nyine yaragiye nyine kuza nyine. Uyu mwana yabaye iki? Kari cyo mubaza uretse kumbwira igifaransa wowe. Nta soni. Muzima nyine. Umuntu muzima se urabona Ibyombo byose ninjye nanjye kubyoza, yari yicaye hano nyine agira ngo nyine anzanire amazi, nanjye kumutuma amazi nyine anzanire amazi hariya mu nzu nyine ahita yikubita hasi nyine. Uyu mwana ntago ajya arwara igicuri. Nta n'ibitega tugira mu muryango wacu. Nanjye sinzi nyine. Mama arakwica we. Nyine nari maze kugira ibintu byose maze kubisora nyine. Umwana ntagihumeka wowe nta soni uranga uricaye urataramye uri ku byombo ibyombo uravuga ibyombo iki? Nanjye koza ibintu nyine urabona iki giti nyine inkoni. Mana we. Urabona nyine ibyombo witonze. Witonze wowe kanze mpamagare mama na papa. Urebe ibintu baragukorera. Nta soni wowe bazajya bagusiga ku rugo nurangiza wirirwa uri gukubita umwana. Ntabwo inkoni se. Umva buretse sha. Mana umfashije iki cyana kikabyuka. Ubundi ibi byombo ni nanjye nari kubyoza, Imana imfashije ikajya byose nahita mbyoza. Mana wamfashije. Mana umfashije iki cyana kikabyuka noneho. Ibi byombo nabyoza, nukuri nabyoza. Iki cyana noneho banyice. Iki cyana kibyutse none ibi byombo nanabyoza ngewe. Ngewe nabyoza n'ubundi rwose mva ko bavuga ngo iki. Ariko buriya rwose ariko nari nanapfuye rata ikibando bankubise aburiya urangiye nyende buriya rero ngiye nkorana n'Imana. Imana iraje irambwira ngo uravuze ngo ninzuke woza ibyombo, none dore nubashye Imana ndazuka ngo woze ibyombo byoze kuko Imana iravuze ngo nutabyoza irambwira nongere mpfe. Kandi n'imfura abizi ntabwo ukina umusaza n'umukecuru. Zanira amazi mwana. Siwe kamanari. Nicyo mbona ni ikindi kigera n'ibindi. Uzana inzoga mana sinabona kugeza ubu. No konde inzoga. Nyine ibyo nakubwiraga mana. Shiragiye kuza mana. Shiragiye kuza kunsura umbabarire bya bintu byawe by'intuza byo gushaka kuvuga ngo kandi ngo sheri wanjye ibintu byo gufata menyane nayo mpamvu wambwe ngo ngure izo nzoga zino z'ibyuma. Inzoga z'ibyuma zarabangije no kwimana. Ubundi bakwise kamanone ndabipima. Ngere gasacyuza uzi sheri ifite. Ahubwo muke afite na nyina we rendez-vous. Sangahe? Ese utamenye sasa. Cyazo vuga nabi watangiye kunywa kuri ibyo bintu. Njyewe ni sinjya mbinywa. Ubundi ibi ngibi ngiye sinjya mbinywa. Nubwo ndi gusoma wongeye nakubashye man. Anda ngo wowe gabanya ibigango turimo kwanya. Ntabwo nyizi ba. Uvuga sheri wanjye wowe wanjye uramuzi. Njye gasake. Afite gwede. Gwede uri kumva icyo ari cyo? Ndabyumva. Ariko kindeba. Wowe gwede urayizi. Kandi utangiye gusinda. Ntagiye gusinda. Oh, tegereza. Cyekuze. Ukuntu bamwe ko shira wameze. Ndamutegereje. Shumi. Mutegereje se. Bakamanayo. Nunza naho bugurye nizere ko shira warenze nkuko wabimbwiye. Wenda kubwiye ngo reka nkubwire. Shira agiye kuza umusaza reka nkubwire wowe gasake wari umuntu none reka nkubwire hari umuntu wambwiye ngo gasake. Kagire ngo. Ngo gasake urumva ngasinga mfite je. Ariko ntabwo shira wawe yarutuwanye cyanjye. Uzamaranye wanjye afite. Akoze ibyo by'amanyo. Uzi ko giteye? Ubwo nyandagazi. Uri murabona wanjye yarateye afite ku mahips. Urumva? Hips. Araje mu kanya musaza. Uzi ni mu wese urabona ni ipantaro ukagira ngo hari ibindi bintu. Cyiza ko wagiye kuza nyine ndahita njya muri niki byose uhita unyurura. Kumukohereka ndamukunda umukobwa ndamukunda. Sheri wanjye ndamukunda ni ukuri kose. Kashyira isaha Afite yanjye hips. yanjye ku gihe. Afite mana we. Wanjye twavuganye Sasa isaha. ni ukuvuga nyine agiye kuza tuwo musuhuza, apana bya bintu byo gusomana mwana. Ibintu mwihaye byo gusomana nibi akira manjye ntabwo njya mbibasha. None ndegera agasaha ndabona kavuye ku gihe. Waguze agasaha keza musaza. Isaha kagiye ku gihe. Kuramo turebe. Naho ubundi urebye umugabo ni uwubaha inzoga. Oya, inzoga ni mbi. Inzoga ni mbi sha. Noneho uzi kuyinywa nk'amazi musaza. Wa mutipe we. Agiye bayita ngo iki? Umwana ufite mu ntege. Ufite mu ntege. Ariko se ko mbona yatinze, reka nze mubaze aho ageze. Ntabwo abaye bagira gahunda ariko uwanjye. Kamubaze aho ageze kubera ko 10 uzi umubonye. Sake rero inshuti yanjye nkunda. Ubwo nkunda ariko uri imbwa. Mbembe kubwiye turi kumwe. Ni ukuvuga ngo kuba ku isi bisaba kwigira imbwa, niyo mpamvu uriya ntabwo imba ngututse nkuraza icyubahiro. Reka muhamagare ndakeka ageze. None se ari kuza, reka mbanze ari imbwa mubaze. n'inka niyo irenze. Hangane mbanze mubaze. Yego igitego mu bakobwa umwari wuje ubwiza. Ndagukunda ugeze heza. Wa mushuti wanjye yari yansenye nashaka kukwereka. Banguka nyaruka. Inzira zabaye mbi. Ariko urabe wambaye n'agahoma n'agapfukamunwa. Abasigaye ngo bagenda agahomamunwa. Abaturage nabo barenda kuzaduteza abantu. Banguka ni ukuri agiye kugenda n'ubundi. Agiye guhita agenda. Yego gikobwa, mama gikobwa, banguka. Urakoze. Karibu sheri, ubu ni uje ndabizi. Amubonye. Karabaye. Kamusanganira igikobwa cyiza. Ariko mana, ninjye Cara hano. Cara hano. Wa mungane ntabwo nagusigira irungu. Ibintu birakaze. Ko bikeka nkaga shari wawe. Sheri waruje. Dore ya nshuti yanjye. N'uyu nakubwiraga sheri. Mukunda nk'imwe, ni ukuvuga ngo ifite nk'imwe uyikunda kubi. Uyu. Sheri. N'uyu. N'uyu. Nakubwiye se. Icara nyine. Wa ntungane ntagutetereza ntagutaba mu nama. Naho ubundi urebye. Ni ya nshuti yanjye nakubwiraga yansuye. Uzi amagambo nakubwiraga se? Nakubwiraga ngo Uje kutadusuhuza. No, sheri ndabasuhuza nta kibazo. She bigenze bite ko mbonye unsuhuza wowe? Ukanamusuhuza kimwe ngewe nsanzwe nuko ari inshuti yanjye wenda simbihakanye. Ariko nyine ese uribuka ukuntu nakubwiraga? Umukobwa mwiza ufite mu ntege. Kibero Uribuka? Mwambwiye. Mu ntege. Hasi nta nubwo munyakirira. Muzanira agatebe sheri. Usigare muganira ndaje. Ntabwo mukunda buri se. Waruje ukuri cyangwa hasi? Oya ni Wari uzi ko Marisa? Ari mbizi. Ntumwegere rero. Ntabwo. Ubundi wibonere. Gusa nateye intebe aha ngaha ndamubwira. Wegere uguke nyine unyegereze gutya wowe n'umwegere n'umukiri mukora. Ugashyira aha ngaha niho mbyemera. Naho ubundi urebye. Nizere ko mwaganiriye neza. Naho ubundi wa kagabo we. Sheri. Icara aho ngaho ariko. Icara ku kijerekani. Wowe icara ku kijerekani wowe. Wa mungane nta kuntu sheri yakwicara ku kijerekani. None se nubizi nyine. Yicara ku kijerekani. Nta kuntu sheri wa mungane yakwicara ku kijerekani. Umusore uciye gute? Ukuvuga ngo dore gasake rero buriya gasake. Buriya byagenze bite se? Nawe ubundi urebye ngaho gasake. Gasake. Oya we nawe wifata cyane ariko. Ashobora kuba atari muri mood nziza. Naho ubundi usanze arimo asezera agiye. Yaragiye rwose Naho ubundi urebye. Mumwereke. Uyu mutipe nyine nawe ngo nzakwereka mu rugo dore hari mu rugo kagatipe kari kaje kunsura. Ugasanga aha ngaha niyo mpamvu kakubwiye ngo nyine ngo ngura agasanga hasera. Nyine namutega. Muri make yawe ntabwo ari wawe. Namutega to ni wanjye. Yasa nakubwiraga yageze ngo banataha. Ese ubwo ko ndaburije nyine. Wanataha. Nakubwiye gahunda ukuntu imeze. Ubu tuvugana ziruzuye ik wanataha. Ntacyo Ubundi chéri, reba tugende chéri. Ntacyo ahubwo se Ay, bite ay, ay. bite byawe wowe ubundi? Vipi zawe ubundi wowe? Kuniza geto bivuze gukora kuri chéri wanjye uko Ari wiboneye. njyewe se ninda chéri ngo no ari nyina ninda chéri we. Ako se noneho ni filime muri kunyinira cyangwa murakomeje? Ahubwo se uri kunyinira comedy? Ako man. Aha ntabwo turi kuri set. Rimbwa Ariko mwana. mwishwana ubundi muri mu biki? Mwanbabarira. Nta mungane, turashwana kubera Mu biki koko? Mwahetse None se gushwana. chéri se kuniza geto man bivuze kuvuga ngo aka kantu ngo wagatije geto. Ibaze kwe ni wowe wanije geto bro. Aka kantu nyine ngo mwari mwapanze nyine ngo kwinyesebura niko basigaye babivuga. None se kuri kuvuga nabi njye nimba ngutiye geto umusaza? Kuri chéri wanjye. Chéri wande? Wanjye. Wawe. Wanjye. Wawe. Wanjye. Ariko se ibi ndi kubona hano ni ibiki none? Man, Nimba kugura inzoga man ngo uraniza geto ibyo by'amasheni ni iki? Wanguriye inzoga. Mbabarira chéri tugende. Kwanza tuve hano. Chéri tuve hano tugende man. Ibintu ndi kumva nibyo se? Chéri tujye, haguruka tugende. Gusa uri kumujyana nawe bakagaruka. Ako se gasake kuko nshuti yanjye. Icara aho ngaho ugabanya ibintu by'ibigambo. Se gasake kuko nshuti yanjye kuko ubushe. Mbona n'ingofero mu maso. Wa muhungu. Ugeza mbona n'ingofero ye. N'ingofero naraguhaye ngo wese byisubiramo. Ibi ni ibiki ndi Wowe kubona? nagutije ingofero nutangiye no Nyine ntari ibi n'ishati ndabizi ko nyine musaza ariko nyine ariko ibyo nyine ntabwo ari sawa. Ariko ubundi uri umusore ubu ngubu ugasanga njyewe ndusha ubusore ku buryo wazana umuntu w'ubugoryi urusha ubusore. Gasake kuko. Urusha ubusore kugeza n'umuntu w'ubugoryi. Ase waciye. Kuramutse uri umusore nyirawo ari nyirawo ninde? Eh ninde? Wagiye gakeya Ninde? gasake wagiye gakeya. Nuse tubigenze Ibintu babise bijagura. Mani ishati yanjye vuba vuba, mani ishati yanjye vuba vuba. Gasake. Mani ishati yanjye. Nyine ndayigwa ntayo ndabizi. Ishati yanjye. Amutije ishati. Kuramo ishati yanjye. Kuramo. Kuramo ishati yanjye vuba vuba se nyine. Ese urakomeje. Kuramo ishati yanjye. Kagabo kamabwa. Izi shati nyigu. Kose Kuramo ishati yanjye. gasake kuko. Shirika kanyambura ishati rero korona akagabo kakabwa. Kagabo kane ishati ngo kanyina ngo kagabo karagutereta. Ishati yanjye vuba vuba. Kuramo ishati yanjye. Hasi waretse kumwambura ubusa basi. Kuramo ishati yanjye. Nyine reka kumwambura ubusa, si inshuti yawe. Umugiriye impuhwe se? Oya ntabwo ari ibyo kuba. Nakuramo ishati Si inshuti yanjye. yawe se mureka kumwambura. Ntabwo ari inshuti yanjye. Ese ubundi kamera utamwambika. Dore ko nawe abakobwa b'iki gihe njyewe amafaranga mana natanze aba ari menshi. Urumva? Mu ishati yanjye. None Ishati yanjye akagabo. umva nyine. Ishati yanjye akagabo. Umva nyine. Nze nyikwambure se. None se ubu bigenze bite? Gusura. Kandi wasinze nabivuze. Uri mu biki? Ishati si yanjye. Mupfuye Reka njyewe. mbanze njye kunyara ndaje. Ngaho genda unyine byunya nyine uzumereze. Ntabwo nderegeshe. Baba ngira ngo habure ubugabo nka buriya burebe ubone yuko twe tuba burashyizeho amatuza. Azo ubona aya matuza bo ari ay'ubusa. Wakagabo nka kariya katagira wari munyi. Nawe ubundi urebye. Nyine ntukabigira Twe umuhanda. nigere no mu nzu tu. Dore ka kagabo nka kariya kaba gafite ubuntu bwo butike tunanigendera. Umva gasa reka nkubwire. Umva ngiye nkubwize nuko uri musaza. Ingofero ndabizi ni yawe none ngiye ndagira ngo umbwire ahantu mwamenyane na chéri none ngiye ndashaka kumenya ukuntu gahunda imeze. Ngiye kugutira ishati nkagutira ingofero nkagutira geto warangiza ukaba ibintu byose ukabigira intambara mwana. Ngiye gasa reka nkubwire ntabwo ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ntabwo ari sawa. Ibyo byari birimo Ngiye kamanayo ngiye nakubwiye ati ngiye nyatsa ngiye umwana none ngiye tuzapfa umwana ngiye tuzapfa umwana ngiye. Ngiye ntabwo twapfa umwana ngiye mwana gasa ngiye uzana. Chéri haguruka tugende vuba cyangwa satura umuntu. None se nyine kuri mu nyambura amashati unyambura n'ingofero reba ukuntu ndaburije ariko mwana gasa. Bakaduteranya twebwe reka tugashitinga. Kubita umuntu. Ariko ndamukunda mwana nyine nicyo Sinjye kibazo. sinamwemeraga wacu. None se mwamenyanye mute? Kariya se. Mwese Kariya twahuriye mu muhanda kari kugenda. Mwari inyensebuye. Kariya ni inshuro 10. Kadukubita umuntu. 10 nizo nibuka. Kadukubita injagera tuyirukana. Abonye ukuntu runabyibushye rero rudusebye runabyibushye kuriya. Reka noneho dukubise. Urunuka kurangira ruduteranya maniga yanjye. Dukubita umuntu. Katurukubita turuguruka. Buriya nari nje kukumena, buriya nawe ugusature njyewe na. None se mwana agiye he? Sibina kubwiraga. Sinzongera kunywa inzoga. Mva kamanayi, njye ntabwo nasinze ngiri muzima. Witonde. None se agiye he? Witonde ndugu yangu. Sabuze, ese ni muzima.